murakoze cyane bene data bavandimwe n'ukuri naje mfite ishimwe ryinshi cyane mu mutima wanje mu buryo numvaga mu buryo bw'umubiri narindushye naringize iminsi mu ngendo ariko nazo zari z'umugisha twari gushyingira umwe muri bene data bamwe mushobora kuba mumuzi kuri izi mbuga zacu z'ubutumwa bwiza bwa Kristo yitwa Shizirungu James. Shizirungu James yabengutse umukobwa wa pastori Gasore mwabonye iyo ngiyo wabaramukije abari i Kigali. Rero kuri uyu wa gatandatu utambutse bakoze ubukwe. Nababwiye ngo abanyabutumwa bwiza aho bari hose mu makwe ya Amerika donc Mastet bari bavuye Maine, bari bavuye zitwa za Ohio, bari bavuye ahitwa za Iowa, natwe twari twavuye za Arizona. Twagize ibihe byiza pe habaye ku cyumweru tunasangira turapartaja dusangira ijambo na bene data bo twamwe tubigira igiterano umuntu agahaguruka akadusangiza ikiri ku mutima. Ufite indege ya hafi akagenda bakamuherekeza undi agahaguruka akatubwira igihe cye cyagera akigendera. Abari kurare barimo nanjye nitwe twavuze nyuma ariko twagize ibihe byiza. Rero nje narahabaye no kunejo ku wa mbere ngo twebwe turacyari ku wa kabiri hano natwe ndi kumanywa mwe ni mu ijoro. Ku mugoroba nibwo naje nageze hano ijoro rikuze ariko gahunda nari nyinshi twarayivuganye. Ndashimira Imana nubwo numvaga ariko nta ubona uwagenze n'amaguru azaruha iby'isi. Uwagenze n'amaguru araruha, watwaye imodoka ugiye kirekire akaruha, wicaye mu ndege umwanya muremure akaruha ariko ibintu birarutana. Nishimiye rero ko Imana yandisha imbaraga zo kugira ngo nsangire namwe ikintu kindi ku mutima. Si ikindi ni ukugira ngo mbasangize cyangwa nyine twunganirane mu cyo naje mfite. Natangaye uwahaguruka wese yavugaga ko ari umukiranutsi, ari uwera, yishimiye kubana n'abera n'abakiranutsi. N'iryo jambo ngiye kuganira niyo ntambara dufite. Avuze neza Emile ngo dusangiye ni mwene data dusangiye agakiza ariko kandi dusangiye n'amakuba. Twebwe abahishuriwe ubutumwa bwiza bagira ubuntu bw'Imana tugahishurirwa ubutumwa bwiza twarabaje gutinda mu madini bikurikije imyaka uwo ari we wese yagiye agira wenda n'urwego yari yaragezeho. Twagize intambara nyinshi cyane ubundi gusobanukirwa neza n'impamvu bene wabo wa Pawulo bageze igihe bakamwica. Nuko yavugaga ibihabanye n'ibyo yahoraga avuga mbere. Ibyo yavugaga mbere byari bivugwa na bose, byari byemerwa na bose, yari muri sosiyete yemewe, ahawe agaciro kuko avuga nkabo, agenda nkabo, akora nkabo, ndetse abarusha umutwari ko kuvuga ngo ibi bintu bihaye byo kuvuga ngo hari ubundi butumwa butari ubwacu bw'amategeko zabihagarika, zabisitopa, zabicecekesha. Ariko umunsi umwe ari mu nzira agenda Damasiko ari muri gahunda ye yo mubiri na bene wabo yo kugira ngo he gukorwa ikindi kidasa n'ikibubaka. Nibwo wa mucyo wamutunguye akumva ko ryajwi rivuga ngo Sawuli Sawuli we urandenganyiriza iki? Ariko nyamara n'ibyo urenganya byose ubanza utanabizi. Urimo urabangurira umugero ukawubangurira umuhungu. Ni ngombwa ngo urimo uratera ukuguru ngo utere ku cyuma. Intambara mufite aho muri nubwo ndahari, intambara mfite hano ndi n'abandi ngo nuko tubwira abantu ngo turabera, ngo turabakiranutsi. Nicyo tugiye kuganiraho sintinda kuko ndifuza ko dusangira ijambo. Bushize narabwiye babwira urugendo rwanje rw'idini ibyo numvaga bigomba kumfasha. Nabonye ndokomeza kujya mbivuga ngo bigire, noneho ubu nabishize mu gitabo. Nija kurangiza ndababwira igitabo maze kwandika
nzabagezaho mu rurimi mwumva. Tumaze kugira draft, imaze gukora draft y'Icyongereza iruzuye n'Igifaransa, iracyari mu icapiro, ariko iravuga ngo ukuri k'ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana. Ubu butumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana mubona abagore binjiyemo bakabukunda, mubona abagabo binjiyemo bakabukunda, abasore n'inkumi, ntabwo ari ukubikunda rubyino, ntabwo ari inzado, kuri kwa Bibiliya, ahubwo benshi batamenye. Muri ubwo butamenya bwabo bakita bayobotse ko ari bo bayobye, kandi si igitangaza iyo utazi inzira uzugira ngo iyo urimo niyo ikugeze iyo uje. Niko bimeze. Rero reka dusome mu Baroma, mu gitabo cy'Abaroma cyane ubushize mu gato twasomye n'ubu turacyagikomeza, ariko ngiye kuvuga mbereye kuri bene kuri Pawulo nawe uko yabwiye bene wabo mu mubiri abo bahoranye. Nitumara mwumva ukuntu biza bigenda, n'abakugaya n'abamutera amabuye uyu munsi aho uri bamutega intambara kugira ngo nimumuteze uruwera gute, wewe ntukivugana se n'umugore uruwera gute, wewe niba uri umufundi usa n'uvuganye ukuntu n'abayede, niba uri umwede umufundi wawe ntajya agira igihe akurakaza, niba uri umwarimu se abanyeshuri bawe bo, niba uri umukoresha runaka bakirebaho. Biri muri shapitire imwe y'icyo gitabo nanditse ngo itandukaniro ry'ubutumwa bwiza bw'ubuntu naza kuza n'ibyigishwa mu madini. Ibo aho babwira abantu kwirebaho, kwisuzuma, bakireba, ngo bakagerageza kwikiranura ngo mu kanini na gatoya. Ubutumwa bwiza bw'ubundi bwo bukambwira ngo uyu wakugize umukiranutsi, uyu wakupfiriye, uyu wewe aho kwireba kureba Kristo wagiyeho mu bishimo byawe. Ni n'ibyo tandukaniro gusa rihari. Bakavuga ngo se twese Kristo tuvuga, muramuvuga mu magambo, muramuvuga mu mutwe, ariko ntimufite uburuhukiro mu mutima. Mwicara mufite impungenge ngo se n'ubu nambara yari mwicara mwicira urubanza kuko mwireba. Twagiye reka dusome Abaroma igice cya 10 duhere ku murongo wa mbere, turagendaho gahoro gahoro. Bene data, ibyo umutima wanje wifuza n'ibyo nsabira Abisiraheli. Nimba uri mu Burundi uvuge ngo n'ibyo nsabira Abarundi ku Mana, nimba uri mu Rwanda uvuge ngo n'ibyo nsabira Abanyarwanda ku Mana, nimba uri muri Kongo uvuge ngo n'ibyo nsabira Abakongomani ku Mana, nimba uri Bugande, nimba uri Kenya, ni ukugira ngo bakizwe. Murongo wa kabiri, kuko ndabahamya yuko bafite ishyaka ry'Imana, ariko Imana ibahishurire ibyo yahishuriye kuri Kristo. Ndabahamya yuko bafite ishyaka ry'Imana, ariko ritava mu bwenge. Donge bafite ishaka, bafite amashusho, baramanuka imisozi bakazamuka, indi bafite ishaka ry'Imana, ariko niriva mu bwenge nyabwo. Ubwenge ni Kristo. Ibo rirava nyine, ndiriva mu bwenge nyabwenge, mu yandi magambo mu bwenge nyakuri. No, suko tuvuze ngo ni ibigo ry'imico. Gatatu wumva uko bisobanura ngo kuko bari batazi gukiranuka kw'Imana uko ariko, bagerageje kwihangira gukiranuka kwabo ngaho, bituma basuzugura gukiranuka kw'Imana. Iteka abatazi gukiranuka kw'Imana uko ariko, kuriya mwakiriye, kuriya mwasingiriye, kuriya kumara ubwoba, kuriya kuzana umudendezo wo mu mutima, baje bihangira gukiranuka kwabo bwabo. Bakiranuke ku gatonda kanini gakomeza bivuge ngo bakiranuke mu byo bavuga, ngo bakiranuke nimba ari ubukwe navuze ngo nzagutwerera ngo utwerere, nimba hari uwaduze ikiriyo
akavuga ngo inshuti yanjye nzagusura ndebe ibyago mwagize kugereho uko ngo arakiranutse niba yiyambuye umwenda akawandika umuntu kuri natwe abakiranutse ibyo turabikora tubihuriyeho namwe dutahamakwe simbabwiye ko mbuvuyemo tuja kurirana n'abarira mu biriyo yego ni ngombwa n'imico yacu irabitwemerera kuko duturanye kuko tubana twiganye twagize ya ariko si ibyo ntibihuye no gukiranuka iyo ni imico yacu urimo ushyira mu bikorwa yanyu ya Kirundi ya Kinyarwanda ya Kigongomani ya Kigande ya Kinyakenya ya Tanzania ya Kizungu ya Cyarabu ariko hariho turaje rero tuze gusema hariho gukiranuka kuva ku Mana ngo kuko batari bazi gukiranuka kw'Imana uko ariko bagerageje kwihangira gukiranuka kwa bwabo bituma basuzugura gukiranuka kw'Imana pole sana bifite konsekansi ni mukubaza bene data nimba bita bene data ni mukubaza abo turi kumwe ngaho byase urakiranuka turi muri iyi ndege zihora zigira impanuka sinifuje kugira impanuka nk'uyu tuyirimo je nawe urumva ihanutse ikagwa nabi tugasha twagurumira tugasha urumva witeguye kurwana na Kristo urumva witeguye ijuru yewe kwizo ngo urera mu buryo witaha kuko ijuru oye byo gukiranuka byo bose no kugira ngo wera kiri muri iyi si hari uwera sinzi uburozi bundi ngo bakuye mu bakatolika bane babarire we nimba hari uwo babashe ngo bavuga ngo n'intungane byose n'abayo ku katolika ngaho mfasha we utagiye muri byose ukomplete iyo phrase Emile ngo bwira 17 ka 70 ubwo Yesu yibwiye ijambo ati umuntu nakugaruka wakakora kongera akageza karindwi urumva nzabigeza none nibyo jambo ariko kubisobanura niryo bahagaze ngo n'intungane ngo bifuye karindwi none wewe uzabwira utacumuye ako karindwi none urahamya ngo ijuru ni igihugu cyane none ze kuvuga ko uri umukristo ukavuga ko ushaka kujya ukahamya ko utari umukiranutsi kandi ijuru rijemo abakiranutsi kurajya muri hejuru kandi uri umukiranutsi uteye ute ko nyine ngo ku munsi wa nyuma ngo kandi ibindi ngo urubanza rwo ruzacibwa n'Imana bayo kuko ubwo batari bazi gukiranuka kw'Imana uko ariko icyo mpamvu bagenda bihangira gukiranuka kwabo ubwabo bigatuma rero basuzugura gukiranuka kw'Imana nyakuri. That's why teme yacu y'uyu munsi ivuga ngo gukiranuka nyakuri kuko Kristo ari we amategeko asohoraho kandi niwe uhesha uwizera wese gukiranuka. Uyu murongo nimba barawukuyeho ko baravuga Kristo kuko Kristo ari we amategeko asohoraho kandi niwe uhesha uwizera wese gukiranuka. Abo duhuriye hano kuri uvuga bose twararitse size ko mwese muri bene data ko mwese mwakiriye ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana kuko Pawulo yigisha intumwa zigishaga ari wo murage bahawe na Kristo. Ariko ndagira ngo mbabwire nimba udafite gukiranuka kuva kuri Kristo ukabucireba ukareba icyo wavuze icyo wavuganye icyo wavuganye n'Imana icyo wavuganye n'uwo mwavuganye kuri telefone icyo wavuganye nabo ukagira ngo igihe uzabihagarika uzobirwanira ugeze umunsi wo gufata ibizahagarara ugeze umunsi uzashiraho ukabona nta mbaraga ufite tumukiranuka ukubura amaso kabakundi Abisirayeli bubuye amaso bakareba yanzoka imanitse ku muti Mose yababwiye ngo nimubura amaso murakizwa. Umunsi uzareba ibyo Yesu yakoze nuko byari kunaniye ntiwobishobora ntiwokora na 0,009 ariko ukabona Uwiteka wabigukuyeho rwose
akavuga ngo ugafata nawe umunsi uzubura amaso ukamureba n'umutyo uzakiranuka bitavuye kuri wowe bivuye kuri we. Umurongo wa kane wavuze ngo kuko Kristo ari we amategeko asohoraho kandi we uhesha uwizera wese gukiranuka. Umurongo wa gatanu bahise bavuga naryohewe muvuga mbere mvuga ijambo Mose yanditse ibyo gukiranuka guheshwa no gukomeza amategeko ati ugusohoza azabeshwaho nako. Nimba wosohoza amategeko 100% ayo ngayo niyo azakubeshaho. Ariko je muri Bibiliya yaje ntawe nasomye uwayashohosha. Indwara zose zivugwa guhera kuri Aburahamu n'abandi n'abasara ba Enoke bande abo bose azavuga ngo babiheshejwe no kwizera. Ndetse naje kugeraho nkoze ubushakashatsi ndeba mu mubiri amafuti bagiye bakora, bamwe bakoze amafuti menshi jewe kugeza ubu ntarakora. Bashaka abagore babiri bicana bagira bate, ariko ntabwo bacyobaza ibyo n'iby'umubiri n'ibyo bakoreshwaga n'ibihe bigezweho n'ibindi, ariko bari bariseye. Nowa yariseye, Aburahamu yariseye, izere cy'Imana yavuze ko ariko kuri. Sara arizera, yewe na Samusoni. Namwe gabo Samusoni ngurebe ngaza Samusoni ubwira bakavuga bakaza kuganira, ariko nabyo bifite icyo bisobanura. Ariko uko bimeze kose yari yariseye, kandi muzi urupfu yapfuye nuko byagenze, ariko ari umuntu wari zo kwizera. Muri bariya bose nta butwari buvugwa bundi bakoresheje ubwabo, ahubwo baratwari kuko bakomeje kwizera. Umurongo wa gatanu niwo narivuze, nta gusohoza ngo azabeshwaho nako, ariko nta n'umwe twabonye ukomeza amategeko akayakomeza yose kugeza mu Imana ibamukunda. Kristo Yesu Kristo bavuze ngo niwe wasohoje amategeko yose. Nawe ubwe yaravuze ngo mbere yuko afata n'inyuguti n'imwe izasigara atayisohoje. Bandi baza kuvuga ngo watayikomeje. Oya, ariko gukiranuka guheshwa no kwizera kuvuga gutya kuti ntukibaza uti ninde uzazamuka ngo aje ijuru, bisobanura ngo kumanura Kristo. Cyangwa uti ninde uzamanuka ikuzimu, bisobanura ngo kuzamura Kristo amukuye mu bapfu. Ahubwo kuvuga uti number 8 chapter verse 8 munani, ijambo rirakwegereye ndetse riri mu kanwa kawe no mu mutima wawe, niryo jambo ryo kwizera iyo tubabwiriza. Ijambo rirakwegereye riri mu kanwa kawe ndetse no mu mutima wawe. Turakomeje, niwatuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwana, ukizera mu mutima wawe ko Imana yamuzuye, uzakizwa. Kuko umutima ari umuntu yizeza akabarwaho gukiranuka, kandi akanwa kaba ariko yatuza agakizwa. Aratangaye n'abanyamadini kanimba uzugenda ukabwiriza abantu 200 cyangwa 1000, babwira ati se murashaka gukizwa, hakabwira abazamuka aho bahaye ngo bature ibihaye bibyiganira ku mutima wabo, bagatije ukifashije n'iki, ukababwira ngo ntusubire mwaya magambo vuga ariko nije ubundi twabikora. Vuga ngo mwami wanjye uhereye no ati izina ryanjye bitabo cy'ubuvuzi, foto karakubwira ngo si umutima wabyizeye kuratura. Izo foto nawe arimo yatura kurarepeta kagasu wewe uri gasu. Vuga ngo mwami Yesu, naje ndi mwami Yesu, ndakwizeye uhereye none, ndakwizeye uhereye none. Si izina ryanjye mu gitabo cy'abari, wandika izina ryanjye mu gitabo cy'ubugingo. None se ubwo Dianosi yatwaye ni Clementine wawe, kwari foto wawe batikiti byo kuvuga.
ese ibyo umutima ni kubyizera ahubwo wabwiye nose yaduti mama niki cyuzuye umutima wumva watubwira wizeye iki ucyatuza akanwa kawe that's it ubundi akanwa katura ibyuzuye umutima nuko umutima ari umuntu yizeza akabarwaho gukiranuka kandi akanwa akaba ariko yatuza agakiza ntuka akanwa ko nukuza kuvuga ibyabereye umutima kakabitangaza noneho abandi bakavuga wowe Clementine cyangwa Floribert yakijijwe ukabibwira papa ukabibwira mama ukabibwira nde umuntu ukazuvuga ibiguri gusa uyu mwana ntiyahanzweho ibyo ni ibikuvuga uti duhuye n'umuntu atubwiye amakuru ya Yesu atubwiye ko ari twe yapfiriye biba ufite amashusho ugashobora kubivuga ati buriya uhereye none turi abana b'Imana uraza yakira icyo cyabaye akacyaturana n'akabazo n'umusa arakishijwe ko n'uwanga kumva mugani wa ntuzi sinzi ko mugani ngo nutemera ikingwa azayemera kwigize gute nutemera ukwavuga azayemera ko rwose kwiruka n'ubwo gusa bavuze ngo hariho n'izindi ariko noneho idini ryo rikakubwira ngo wewe bavuge ko ari benshi abantu baze bafotore nibamara babwira ngo nimusanguriya abanditse bizeye niki batwite umutima ko bariko batura ibyawe wewe watubikera wewe uzi cyangwa nawe utanazi nuko tumiwasi rero ntabwo bitandukanye ari Bibiliya ntiyayi ariko bakayisobanura kunda kwizerera sinkakwatubira nkamukirizwa umunsi navuze ibyo rero ndavuga ari Rwanda ntabwo ugomba kuvuga ngo usubira muri iki nono iyo uvuze nkumva ndavuga ngo amen nubwo nukavuga ngo amen nubwo ukavuga ngo ibyo by'uko mbivuze ariko wenda gusa ariko kuvuga ngo turi mu iteraniro ngo ngaho uvuga ngo isuku no reka uvuge ibindi nature kwizera kwanjye byatuza akanwa kanjye bigaragaze ko koko nahuye n'agakiza nakishijwe yewe nabaye umukiranutsi kuko umutima ari umuntu yizeza akabarwaho gukiranuka kandi akanwa akaba ariko yatuza agakizwa yatuza cyangwa yasinze yatuza kuko byanditswe bivuga biti uwizera noneho hari birya ni gukomeza amategeko yawe uzandikwa ariko dusanze ntawayakomeje niba hari akavuga ngo ntakayafungura amategeko ijana ku ijana imana iravuga ngo ye uzohatwe ariko twebwe aho duhagarariye naha 11 byanditswe ngo uwizera wese tazakorwa n'isoni iki byatandukaniro by'umuyuda n'umugiriki kuko umwami umwe ari we umwami wa bose ubereye abamwambaza bose ubutumwa twekera bavandimwe nshuti zanjye aba ubushije ikintu ubushije Kristo ubushije gukiranuka kuzanwa na Kristo ukamwishakamo ntabwo uzabona kandi igihugu cyawe n'ubujuru bizaja ababera abakiranutsi amubwira duterwe twiza sasa abaziranenge turera turi mu isi tugira mu isi kuko si twe twiza hari uwo twesheje turabyemera turabyakira ubu tubarwaho gukiranuka ariko kandi waje uburenganzira bwo kuvuga ngo noneho maze twaza bamwe bakambwira pastor Ford ya minota yacu navuze ngo nageze hariya noneho dusanga ibyabo yakurya tuzuza hariya pastor Ford ibintu muvuga rwose n'ibyo ngo ariko kandi ngo ni ibintu by'inyigisho z'ibanze ntawe utabizi ko Yesu yaziriye
yapfuye, ntawe utabizi ko Yesu yatuzukiye, ntawe utabizi ko azagaruka. Usubira mu ijuru mbona mukora ibintu bikiri very basic, bikiri très élémentaire. Yabaye woga n'umwe akwati no mugomba kugeraho kurya amagufwa. Yes, ariko ugiye kugira kurya amagufwa warahereye byibuze no kumenya kujangana, ugiye ko ugari byibuze waranyoye n'igikoma nyacyo. Zibaye basic gute kapita nazembe kurazivuga tubwire kwizera kwawe aho gushima. N'abatizwa muri 70, n'abatizwa muri 79 pour votre information. Mu kwezi kwa gatanu ku minsi 30. Twebwe ukiranuka kwacu twireba aho tureba umucunguzi wacu. Tugende ngiye gusoma kuba ibyanditswe, nanone ndakomeje mu Baroma ariko si byinshi, ndabaha gusa kabingana. Irya mbere Abaroma igice cya mbere umurongo wa 16 n'uwa 17, kuko ubutumwa bwiza ari bwo bubasha bw'Imana, sinzi verse yari buzanira agakiza uwizeye wese, kuko muri bwo ariho gukiranuka. None ngiye kuvuga gukiranuka nyakuri, hariya ndavuga abantu bibeshe bakihangira gukiranuka kwabo. Bivuye mu mategeko, bivuye mu bunyangamugayo, bivuye mu budahemuka. Iyo mico n'imyifatire, gukiranuka twamamaza, gukiranuka tuvuga, gukiranuka kuguha amahoro, kuko muri ho arimo gukiranuka kw'Imana guhishurirwa, guheshwa no kwizera. Ufite gukiranuka waheshejwe no kwizera, habanza kwizera hanyuma ukabaye gukiranuka, kugakomeza no kwizera, guheshwa no kwizera, ugakomereza ku kwizera. Oya ntihagira usomera udatekereza ko innovation itari ni mureba umuntu usomera Bibiliya yera. Nibyo, reka dusome ya imirongo ibiri igice cya mbere umurongo wa 16 n'uwa 17. Yego, haratubwira ngo erega ubutumwa bwiza ntibunkoza isoni, kuko ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa, uhereye ku muyuda ukageza ku mugiriki. Kuko muri bwo ari namo gukiranuka kuva ku Mana guhishurirwa, guheshwa no kwizera kugakomezwa nako. Nk'uko byanditswe ngo ukiranuka azabeshwaho no kwizera. Amen. Abaziranenge, haleluya. Amen. Amen, haleluya. Amen, amen. Amina. Umve, ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana buzabuzana gukiranuka. Ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana bugakomeza kwa gukiranuka muri twe. Guheshwa no kwizera buza kutuhesha gukiranuka, kandi tukanakomeza kwa gukiranuka. Narigiye kubabwira ko ya kabiri abantu bantera bamwe bari kuntererano, ako singomeze kwivugaho cyane, ariko nibyo mpura nabyo nyine bigatuma ngira kwitekerezo. Abandi bakavuga bati reka urasite igishozi bazi, izi nyigisho zanyu zirakomeye n'amabuye n'iz'abantu bamaze gukomera. Mushobora kuzigisha gutya abadakomeye bagahita bumva barababariwe, bagahita bumva ari abakiranutsi, bagahita bumva ari abera, bagahita bumva yego ari abana b'Imana. Ije kavuga ngo amina, kandi niko turi. Ariko rero bigatuma borusha gukora ibyaha, bakiba, bakabisha, bagasambana, bakavuga ngo ndano ibyo Yesu se ari byo yakoze. Ndavuga ngo jamais kukirwa no guhindura nacyo. Urumva none se tumuzishaye, bamwe bati n'isi banze gukomeza, abandi bati no zirakomeye cyane, zirangaze uri kose ku buryo zituma abantu bokura agaherezo bakaja kwikorera n'ibyo bari bararetse. Bavutse ubwa kabiri, bazawe n'Imana, basubire baje kunezerwa n'ibyo bakoresha imibiri yabo zo bakoresha no gusanga. Pawulo yaravuga ngo se nuri ingingo za Kristo, nimuze imibiri yacu ari isengero ry'umwuka. None tubaho ukakoresha, ariko
byose nubyishimira nushaka ureke kumenya ko nakoresha cyangwa nagutuye umutima wawe urahamanya ukavuga ati ibyo bintu koze sibyo kabura amahoro utanahaye we ariko kwizera ko umwuka tuwizuye umwuka wera umwuka bamurito umwuka nawe muri twe tuyinjoyinge kugenda dusambane n'abanyaziya n'ababuraka n'abaki tunezeze uyu mubiri ngo bigende ngo navuze kubari umuntu arashobora kuva muri state agatega indege akagenda ahandi agiye kwinezeza aho nuko acunga metere umuyobozi w'iwari naho twebwe abakiranutsi abatahajuru tubasha twishimire kuyoborwa na kamere nubwo zoshika uko tukirwana n'isi mubiri n'umubiri bigasha kukiwana ukagira icyo ukora nanone simbyishimira sinejejwe nabyo niba narakishijwe uko niko kuri naho urenga ijisho rya pasiteri we no mu evangeliste akaza kuri hoteli agakora ibyo ashaka ubwo nyine nawe ariko aranezeza Imana ye n'umuyobozi ariko abandi bakavuga ngo ntibamenye ibyo ngo barahita bakora ibyo no arasomye ngo kuko muri bo arimo no gukiranuka kuboneka ngo kandi kugakomezwa nabwo Emile subira urebe 3:21 21 urasubira uvuge usubira usome 23 na 24 turangiza isaha niyuzura hari nako iminota 30 yaje nishira namumbaye ijambo twagiye niba abaroma noneho 3:21-22 dusome mu gitabo cyandikiwe abaroma mu gice cya 3 ku murongo wa 21 no 22 haratubwira ngo ariko noneho hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko nubwo amategeko n'ibyahanuwe ari byo biguhamya niko gukiranuka kw'Imana abizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo ari nta tandukaniro ngira ngo aho ndabansubitse gato nkuko mwabinsabye ariko gukiranuka kw'Imana bera baheshwa so mu murongo wa nyuma niko gukiranuka kw'Imana abizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo ari nta tandukaniro ngo ari bishop revera ubwiriza bayo n'amazina amwe yo mu Anglikani muri za Methodist bo bagira ngo bakuru be district ngo bakagira umubwiriza bakagira na eveke aho ya nawe n'umuntu nkawe nawundi abizera bose baheshwa ari nta tandukaniro sito ukuri ko kwizera nyakuri kandi nirwo tandukaniro dufite n'abandi twe turabiha bitagendeye muko natekereje kuko navuze bigendeye muko nizeye so mu murongo wa 23 n'uwa 24 yego kadukomeze ho haratubwira ngo kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana uko bari kose naho bari hose twese inyoko mu bene adakomeza ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo ibibahereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu Kristo no ibavuze ko ibibahereye ubusa kandi kubona ngangania igiswayi abantu baritaganika mu byo batazi niko umuntu basokoje bisatse ngo itenderezi bizi ngo harava nko gukiranuka ibo ngo batobora amatwi ngo abanyekongo hango bazavita ngo ibisikiyo ngo bashire ibisikiyo maherena kuko barashaka gukiranuka ngo ntibambare utupandaro tubafashe ko barashaka no ayo binamba tegeka uwo byamaze kugenda neza Kristo agizira muri we aza kugendera uko wambara ayo urambara gusetwiza abantu ukadiyo kwemerera urambara bakubona bakwifuze hanyuma bakubaza izina banagukurikire no uzukura ugahita wumva umwuka akagwemuka ukambara kugira ngo ukikwiza kugira ngo uje mu bandi wambaye neza agaragara neza that's n'abandi barambara imyenda imiwa permeteletere bakaba umuntu ndaza zina ngo you are very sexy now thank you
simbizi icyo bisobanura ati biba nyine mu Kinyarwanda n'ikirundi you are very sexy na wakishima muze abakobwa kazamanura umwego kazuga ngo wabone kari sexy akawangaza ukunjoka. What does it mean? No ngo butabikoze kuko mu mico ya kirundi ya Kinyarwanda ya Tanzania ya Kongomani ngo biguhaye gukiranuka. No way, no gukiranuka kwako ko biravugwa neza aho gutuka uwizeye biza bimuhanira gukiranuka. Reka navuga ati sorry ariko baba umwanya ariko tunashaka ko dusangira ijambo. Soma Baroma no gice cya 2:3 twumve Aburahamu. Nari nabivuze mu magambo wenda mugira ngo sibyo umva Aburahamu igituma barwaho gukiranuka niki. Turahera ku murongo wa 3 tugeze yasoma wonyine hari. Mbese ibyanditswe bimuvuga iki? Ntibivuga ngo Aburahamu yizeye Imana bikamuhwanirizwa no gukiranuka? Bivuga Aburahamu nuko yakoze se nuko yarizeye Imana ivuze arizera bimuhwaniza no gukiranuka. Soma ibice 5 umurongo wa mbere nanone babaro. Igice cya 5 umurongo wa mbere aratubwira ngo nuko rero ubwo twatsindishirijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Nuko rero ubwo twatsindishirijwe no kwizera subiramo numve. Nuko rero ubwo twatsindishirijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Niki kigali yemi twebwe hano wacu aha tutuye mu minsi yashize narimo nihuta mvuye mu kazi nda speedinga ndenza speed isabwa abahane nane bako 45 65 mu highway no mbona nta modoka zihari nari mvuye mu kazi ari saa 6 nihutira kuryama hakiri kare kuko ejo gabukazaca ngenda mukuri n'imihanda hano namangira ariko apolisi nawe hari kibaza gushaka amafaranga ahantu ujya kugera ku rugo guti ruhande rw'amata mbona polisi zirandakirije zingurike mutikubere ko watubwira ibyo byose none ngo zingurikire barambwira batoke wihuse cyane ti sorry ati wihuse atoya turakwandikira tutabona byo mu bifite uburenganzira. None barambwira bati ushobora kugenda ukishyura amafaranga ukiga ukishyura ugasubira mu mategeko kandi ukayiga online kandi ukayigira hano n'urugero niko ino baza bakora cyangwa uzoje muri konti uje kuburana niba twakurenganije ibintu no ndagiye ndetse kuri cya papuro bampaye nishyuye y'amafaranga ndahamagaye telefone bampaye amasomo nkasoma ngasubiza bamare babandi baravuga ati ngo uratsinze amasomo yawe n'amafaranga wishyuye ni ukuvuga ngo urubanza rwawe turarurana ni twebwe tuzojana no certificate ya online tuyere ku rukiko tubabwire ngo no kwishyura yarishyuye kandi yemeye ibyo musabye byose nta rubanza bifite nta nubwo bamushyira muri rikodi y'abantu babize nabi. Ubu ku muntu umeze nk'utarafatwa ariko kuko nagize nasindishirijwe babandi baragenda baranguranira n'ukuri sinigeze ngera ku rukiko nubwo bagiyeho sinaruzi nakoze ibyo nasabwaga hanyuma baravuga ati bisigaye ni twebwe tuzona kubwira urukiko ko gahunda zarangiye neza ikindi tubabwire ko bagomba gukura muri rikodi y'abantu bakoze amakosa muri ino state kuko watsinze amasomo wayishyuye wubahirije none ibisigaye ni twebwe niyagira ikindi kivugwa tuzagira icyo ukora ni twebwe dusigaye ukishima cyane ukishima ko watsindishirijwe twebwe ubwo twatsindishijwe n'umwami wacu tukamwizera zadurwaniye n'ugukiranuka M.3 niwe yaburanye urubanza ararutsindiriya kandi Imana irahana Imana byose kubabarira ivivira guhana ihanira
impanira muri Kristo, ihana Kristo, arasa kuko bibiri ivuga ngo ibihembo by'ibyaha arasa kubwanje, ndaje nemera ibyo yakoze ari je yabikoreye, ariko kwizera none rero ndahamya ku manywa na nijoro, ndahamya ku bakuru n'abato ko nuwera. Abantu turabera n'abaziranenge gusa nk'uko bavuze ngo twayoboze ibinini, ubwo twizera Kristo ibyo yakoze. Para kuko batwita abanyabuntu cyangwa bakisize udutereme bagiye bademera, turabera kuko twabyizeye, twabigizwe na Yesu. Imana iratwemera, ayiye, Imana iravivura. That's why none akanwa kacu kariko karabyatura kandi biri mu mutima. Rero ubwo ari uko bimeze, dufite amahoro ku Mana. Nasoma ngatinda, nari kubasomera Abakorinto ba kabiri 5:21, ariko ntihahandi utigeze kumenya icyaha, niho nari ngiye kuvuga yahindutse icyaha ubwacu kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka, baselma gukiranuka kw'abantu, gukiranuka kw'Imana. Nari kubasomera Abafilipi 3:8 n'uwa 9, ubwo Pawulo avuga ko yifuza kuboneka muri Kristo, ataboneka afite gukiranuka, adafite gukiranuka kwe, ngo ntaboneka afite gukiranuka kwaje kuva mu mategeko, ahubwo mfite ukubonerwa mu kwizera Kristo, niko gukiranuka kuva ku Mana ushingiye ku kwizera. Bavandimwe, abamama nuko dusigaye tuvuga abagore, bantu bakagira ngo tuvuze n'abagore n'izina ryiza riva mu bagore, muri aha bagabo, muri aha gukiranuka kwacu tugushingiye kuko twashoboje amategeko cyangwa kuko tubyiyumvamo. Abafilipi arababwira umurongo wa 3:8 n'uwa 9, ngo mboneke ndafite gukiranuka waje kuko kwaje no kuva mu mategeko ngo nashwe, ahubwo mfite ukubonerwa mu kwizera Kristo, niko gukiranuka kuva ku Mana ushingiye ku kwizera. Aho gukiranuka kwacu kuri kandi mu byo twakoze, twakoreye Rwanda, twakoreye Kongo, twakoreye kandi twakoreye bagushenge n'abandi, biriya n'ibisanzwe, ushingiye mu kwizera. Reka ariko iyi mirongo isoma pa kugira ngo nawe ubundi nari nateguye ibyanditswe byinshi, naje kurangira igihe bikama bitunguruka, bigasoma Abafilipi 3 turangirizaho umurongo wa 8 n'uwa 9. Reka dusome. Haratubwira ngo Abafilipi 8 n'uwa 9. Yego. Ndetse n'ibintu byose mbitekereza ko ari igihombo kubw'ubutunzi butagira akagero, ari bwo kumenya Kristo Yesu. Kubw'uwo nahombye ibyanjye byose, ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo, kandi mboneke ko ndi muri we, ntafite gukiranuka kwanjye kuva mu mategeko, ahubwo mfite ukuzanwa no kwizera Kristo, ariko gukiranuka kuva ku Mana guheshwa no kwizera. Abantu benshi bavuze ngo guhomba, ndetse tukabitekereza ko akavuga ngo naje ngo naresibi, ngo nacuruzaga akabari. No, Pawulo yari kuvuga ko yari umwarimu wigisha amategeko, ahaciye hose bamwunamira, bamukomera mu mashyi. Ibyo nibyo yahombye, ibyo byubahiro, none ko navuga n'ibindi. Iwe arihomba, aribura, arapfa, kuko yabaga yirata gukiranuka kuzanwa n'amategeko. That's it. Usoma Abagalatiya 2:16 none ndangiza, umuntu abandi baratuzanira imirimo, ariko Abagalatiya barahakana. Abagalatiya 2:16 Tadusome. Haravuga ngo nyamara tumenye yuko umuntu adatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, ahubwo atsindishirizwa no kwizera Yesu Kristo. Dore ndetse natwe twizeye Kristo Yesu kugira ngo dutsindishirizwe no kumwizera, bitavuye ku mirimo itegetswe n'amategeko, kuko ari nta muntu uzatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. Ubwo abantu babashaka kutuvuga bibuze, mwebwe benshi muri aha abatarabyumva mu byumve icubahiro k'ibikimana.
ababyumvise mube mufite bagage. Iyi ni equipment. Umuntu ntabwo wizera umwana w'umukobwa nkawe, umwana uracyari kwiga segonderi, ugahabwa abantu ngurumukira na revera wacu ngarani, ariko we mukora sempre, umucuranzi sempre, uragenda ugira abantu wasaze. Tell him ati gukiranuka mpagaze musukuzanwa no gusohoza amategeko, ahubwo mukuzanwa na Kristo Yesu. Aha ko turahugurana ko turacyazanya icyuma cyazikiti. Ijambo rya Kristo ribane namwe, ribe muri mwe rigwiriye none no mu bihe bidashira kubwa Kristo Mwami. Amen.